Bari abantu ko wagira ngo bafite nka maneko itugendaho aho duciye hose, aho dutambitse. Kuva polisi yadusanga mu rugo, ngiye numvishije mpahamutse, numvise ngize ubwoba. Gusa biriya byari bikomeye, byari bikomeye pe. Hariya byari bikaze, naravuze njye nabuze icyo mubwira. Kuzamura Mbese niba amazuru. mubwira? Kuzamura amazuru. Ndi kumva iri guhumura nabi. Ni ukubera ko utwite, kandi ikindi unagabanya inzoga. Siko twebwe ubundi kwa muganga tubuza abantu batwite kunywa inzoga, noneho ukanywa inzoga nk'iyikomeye. Undi si umwana wa Samu, urabona azavuga yigiye umwana w'iturimo. Ahubwo menya kwa Morgan, menya Morgan ariwe utabyara. None se turimo n'abatura abiri byose si byo? Oya, ahubwo Samu ni umva ni igikurankota. Rimwe nta Rimwe ritagira irya kabiri, ariko Rimwe Morgan naramubwira Morgan ko- yirirwa cyangwa Morgan niwe utabyara ubundi kwa Nyambo na Morgan. Wanasanga ari uta nese wa mugani hari ubwo Nta wigeze kintu na kimwe, ni uko nyine nk'umugore n'umugabo rwose. Uyu umwana agomba kuza kuvuka, ugomba kugabanya inzoga. Ni uwacu rega natwe, ntabwo ari uwa bariya Ahubwo bonyine. Umwana azamba aza asa nanjye rwose, ibintu byo kuza asa ngo na Ibaza Samu asa na ibaza Morgan. Ibaza aje ari Samu fotokopi. Yes. Hey! Mba ko Satani nawe ari igihe agera igihe ko Satani ahemba Oya, nabi. ahubwo Ibaza abana badafite base baza basa nabo. Urabeshya. Abo ntabwo basa, basa se mu biki? Uzaza abavangavanze rega, sinzi nanjye nubwo ari uwa Samu wenda ndabizi neza kuko ndabizi Morgan neza. arakora. Nagiye mu gihe Yarakorakoje. kibi. Morgan yarakorakoje. Ehebwe rero bazaza basa bose. Byashoboka. Nibasa bose se tuzamwite basa bose. Ntabwo umwana nubwo yakorakoze inshuro 200, ndabizi neza njyewe umwana aza asa na se. Zaze kumemba sanze ngemetse Samu rero. Fire. May God forbid. Jesus. Umwana azaza asa nkawe nanjye. Si ibyo, kubera ko ari twe turebana cyane. Si bavuze ngo mwisure umwana, ngo umwana abona cyane ari Ikindi hanze. ndanakumviriza. Lucky. Batubinywera, ariko ndi kumva inzoga ntazi. Ariko reka nkubwize ukuri, guhera uyu munsi niba ushaka kubyara neza nta bibazo bivutse, byibuze reka ujye unywa za Ariko Primus. kereka inda yakuze, indi iracyari nto. Ahubwo inda ikiri ntoya y'amezi kuva ku kwezi kwa mbere kugeza ku mezi 4 nibwo iba ikeneye ko uyirinda, urya indyo yuzuye, imbuto, amazi Ibyo ngibyo, menshi. ibyo ni umwijogonyoro n'iby'abagore bafite abagabo. Ubu se niwe uzajya ubintekera? Wabuze iki? Wabuze iki mu rugo rwanjye? Si wadaringa uzajya uguteke. Okay, ko daringa Ndumva uri ndabihagarika. Nawe zino nzoga ndumva uri zihari. rich aunt. Nindeka inzoga uzajya untekera. Yego, ntawe nzojya kodaringa, umwana akurire mu maboko mazima. Mbega umwana afite amatsiko, se bazaba asabye. Ariko Se azakubyara. ni igikara, ni inzobe? Njye ndumva nazishima bayasa nkawe. Umwana aba yasa nkanjye? Ego, kugira ngo uzanarindagire atazaza no kuvuga ubusa ngo Kwa muganga. none umwana aje Imana asa yawe nawe. Ubu Imana yambabarira ikaba umwana usa nanjye n'ukuntu ndigimisha. Oya, azaza asa na Yasa nanjye ute? Azaza asa nawe inyuma, imbere Nyine Imana- Imana imuha umutima wiwe utari nk'uwanjye. Ubwo se urumva Imana yarengera ngiye kurusha Nyambo? Imana igomba kunsebya ikangira ku karubanda. Bati umugome agomba guhanwa. Kandi ikindi, impamvu ndishuwa neza ko umwana agomba kuzaza adasa na Samu, muherukana muryamana, ntimujya muhura, ntimujya mubonana, ntiyumviriza umwana, ntiyakorakoje, ariko Hello. Uraho neza Ricky. Ntabwo mwari mwambonye se? Rero nicaye hariya kuri comptoir numvisha amajwi y'abantu nzi. Ndavuga ni kanzi ba joining. Hari ikibazo? Nta kibazo. Ah, thank you. Umeze neza se? Bimeze mute? Nta imeze neza, nta kibazo. Ndi mu kapoze nawe tukanze wifasha akarahure. Okay. Mwebwe se ni gute ko? Twari Natwe twari tuje kuganiramo gakeya, yaje muri pause, twari tuza kuganira. Hanyuma se ibintu by'umwana numvaga mwavugaga, umwana wa hehe se? Yani umushyitsi we namutegereje. Nageze aho ntagira uwo mbwira, amarembo yose asa n'afunze, nubuye amaso ndeba mu ijuru, numva ijwi ryawe riti: "Ndi kumwe nawe." Umwijima wahindutse umuseke, ubwoba bwanje burashira. Iyo nitabaje izina rya Yesu, ibidasanzwe bihita bibaho.